Bavandimwe, ijambo ry'Imana rituburira kenshi ko ku isi abantu bose baza mu buzima bwacu bazanye amahoro. Hari abaza nk'ab'inshuti, ariko intego yabo ari ukutubuza umugisha w'Imana, ari ukutubuza amahoro. Umugore gito muri Bibiliya si ngombwa gusa kuba ari umuntu w'umugore, ni ishusho y'icyo kintu cyose gishobora kukubuza amahoro, gishobora kugushuka ugatakaza indangagaciro zawe. Icyo kintu cyinjira mu mutima wawe kiza gisa n'icyiza, ariko cyihishemo imitego. Amagambo meza ariko arimo uburozi, imico iboneye ariko iganisha mu rwobo. Mwene Siraki atubwira ko umugore arusha ubukana urupfu. Gusa umugore bavuga ni icyo kintu cyose kiba kigutesha umutwe, gishaka kugusubiza inyuma. Gusa impamvu babivuga, mwene Siraki atubwira ko umugore arusha ubukana urupfu, kuko urupfu rufata umubiri gusa, ariko umugore afata umutima, agafata roho yawe, ndetse akangiza n'intego zawe. Icyo gituma umuntu wese wubaha Imana agomba kugira amaso y'umutima atahura imitego, agasenga, akagendera kure ikintu cyose gishobora kumutandukanya n'umugambi w'Imana. Gusa icyo dukwiye gukora ni iki: jya usaba Imana impano yo gutandukanya icyiza n'ikibi. Si byose bisa neza ari byiza, murabizi. Irinde amagambo aryoshye ariko adafite ukuri. Satani akunda gukoresha amagambo arimo uburyarya. Fata umwanya wo gusenga mbere yo gufata icyemezo cyose cy'ingenzi. Fata umwanya wo gusenga mbere yo gufata ikindi cyemezo icyo ari cyo cyose cy'ingenzi. Isengesho: Mana Data, mfasha kubona kare imitego y'umwanzi. Nyongerera ubwenge bwo kwirinda icyantandukanya nawe, kandi unshyire ku nzira y'ubutungane, kandi umpe gutunganira abandi bose mbana nabo. Umfashe gutahura imitego y'abashaka kunsubiza inyuma bose. Amena. Bavandimwe, iri jambo ry'Imana nubwo rivuga ku mugore, ntabwo ari umugore, ntabwo ari ukuvuga umuntu w'umugore uwo ari we wese, ahubwo ni ukuvuga umugore gito. Ndetse umugore bari kuvuga ni cya kintu cyose gishaka gusubiza inyuma, gishaka gushyira hasi, gishaka guta mu rwobo, cya kindi cyose gishaka gusubiza inyuma mu mitekerereze yawe, mu mutima wawe, ndetse gishaka gusubiza inyuma n'intego yawe. Mwene Siraki nubwo yavuze ku mugore gito, ntabwo yari ashatse kuvuga ku muntu w'umugore, yari ashatse kuvuga kuri icyo kintu kigusubiza inyuma.